Reka nongere mbasuhuze mwebwe mudahwema kudukurikirana gatanu ku kandi, natwe tukaba tubazaniye amakuru. Noneho uyu munsi tugiye kuvuga ku mugabo uzwi cyane ku izina rya Cabugufi. Ibigushuka byose bizashira, ibigushuka byose bizashira, ibigushuka byose bizashira. Akira Yesu ni utazashira, ibigushuka byose bizashira, ibigushuka byose bizashira, ibigushuka byose bizashira. Akira Yesu ni utazashira. Kubura umusore mwiza cyangwa umukobwa mwiza, kuba wambara imyenda myiza ukagenda neza, wisiga amavuta meza ukagenda uhumura, ugasuhuza abantu ushaka budashaka ukabareka, ibyo nabyo byaragushutse bituma utakira Yesu, ibyo bigushuka bizashira. Ubuhamya bwa Cabugufi watemwe amaboko n'abo basengana. Abasenga bavuga ko kwihangana bitera kunesha. Uku niko Nkundimana Emmanuel uzwi ku izina rya Cabugufi yatangaje inkuru y'ubukwe bwe nyuma yo gutemwa amaboko yombi n'abo basengana mu rusengero rumwe, bikamuviramo ubumuga bw'ingingo. Cabugufi afite izina rimaze kumenyekana ku bakunda inyigisho z'ijambo ry'Imana. Uyu muvugabutumwa yamenyekanye mu duce twinshi tw'igihugu kuva mu mwaka w'2001. Mu buhamya bwe avuga ko yagize inshuti basengana mu rusengero rumwe ruherereye mu karere ka Rubavu aho bari batuye bose, maze batangira gukorana ubucuruzi ariko nyuma inshuti ze ziramuhinduka, ibyo we yita kumugambanira. Kugeza ubwo bagambiriye kumuvutsa ubuzima ariko Imana ikinga ukuboko. Cabugufi yagize ati Bari inshuti zanjye nizeraga amagara, nkabagisha inama kenshi mu bucuruzi bwacu kuko nabaga mfite amafaranga. Nabafataga nk'inshuti zanjye dusengana mu rusengero rumwe. Yagize ati Bari inshuti nizeraga nkabagisha inama kenshi mu bucuruzi bwacu kuko nabafataga nk'inshuti zanjye dusengana mu rusengero rumwe. Ntacyo nabahishaga, mbese bari nk'abavandimwe ba hafi. Cabugufi avuga ko yatunguwe n'uburyo bamuhindutse mu kanya gato nk'ako guhumbya, akayoberwa niba ari ba bandi yari asanzwe azi cyangwa se ari abandi bantu bo ku rundi ruhande. Ati Umwe muri bo twari twanamutwerereye kuko yari afite ubukwe, uwo ni we washatse abangirira nabi. Nibwo naguye mu gico cy'abantu bateguwe n'iyo nshuti yanjye. Umwe yanturutse inyuma antera icyuma mu ijosi mpita ngwa hasi nubamye. Abandi batatu nibo bantemaguye amaboko avaho. Nibyo mperuka ubundi nagaruye ubwenge ndi mu bitaro bya Gisenyi, mbona mpambiriye ibipfuko nta maboko ngifite. Mu buhamya bwe, Cabugufi avuga ko nyuma umugore we yamunanije cyane aragoragoza biranga, Imyitwarire ye irahinduka amaze kubona ko Cabugufi yamugaye, amaze kubona ko ingingo uwo yari we mbere atakiri we, abona ko amaboko bayaciye, abona ko ari inkovu nkovu gusa, nibwo umugore yatangiye kugaragaza imyitwarire idahwitse. Yitwara nabi cyane, yitwara nabi birenze, kugeza ubwo yikebesheje inzembe maze atangiza ikirego amushinja kumukubita no kumukomeretsa. Iki kirego cyatumye Cabugufi afungwa n'umukobwa we mukuru, ariko inzego z'ibanze n'iz'umutekano z'aho bari batuye babikurikiranye neza neza basanga atari ukuri, arafungurwa. Ibi byatumye Cabugufi atandukana n'umugore we, ajyana n'abana i Musanze, ari naho atuye kugeza ubu. Umugore we asigara iwe. Nubwo yamugajwe atyo, Cabugufi iyo avuga inkuru y'ubuhamya bwe, avuga ko yababariye abamugiriye nabi bose, kandi avuga ko agifite ibyiringiro byo kubaho we n'abana be. Ahamya ko yababariye koko abamugaje bose, nubwo batatu muri bo nabo baje kwicwa bazize abagizi ba nabi aho bari baratorokeye muri Kenya. Nyuma y'urugendo rwo gusharirirwa yanyuzemo, Cabugufi yabonye umukunzi mushya uzamuhoza amarira. Yahishuye ko uwo Munyamerikakazi atuye muri Leta ya California, yitegura kumwambika impeta y'urudashira mu minsi ya vuba. Umugore wa mbere watandukanye na Cabugufi ntibari barasezeranye haba na rimwe, haba mu rusengero ndetse no mu rukiko, ari nabyo byatumye uyu muvugabutumwa atera intambwe yo gushaka undi mugore nta nzitizi. Uyu mugabo Cabugufi iyo avuga ubuhamya bwe, avuga uburyo yagambaniwe n'inshuti ye nk'uko twabivuze haruguru, ariko nanone avuga ko iyi nshuti yamugambaniye ari imwe yizeraga cyane kurusha abandi, dore ko yari yaremeye kuyiha n'amafaranga asaga 200,000 muri icyo gihe cy'umwaka w'2000, kuko iyo nshuti ye yari ifite ubukwe. Ariko Cabugufi aza kwibwira ko afite gahunda yo kujya kugura inzu, ko agomba kuza kurarana nawe bakaza kuzindukana bagenda. Kumbi nyamugabo we, bitewe n'uko yari azi ko afite amafaranga, byatumye ahubwo ajya gushaka abagabo bagura ibyuma n'ubwuma, bagura ibyahe n'ibyahe, imihoro baracyaza baracyaza, baza kumutera igihe cyose yari yazindutse. Uwo munsi azindutse agenda ari kumwe n'uwo mugabo, ubwo yaguye mu gatsiko k'abantu bamuteze, kumbi ari uwo mugabo bari kumwe wabahururije. Cabugufi yagize ati: "Inshuti wizera niyo ikugambanira." Ubu ni ubuhamya bwa Cabugufi, ni ubuhamya tuvuze n'ibindi tutavuze, ariko ushaka kumenya byinshi kuri iyi nkuru wajya ku rubuga rwacu ugakomeza ukumva uko byagenze ku bindi bice bitambutse. Mbaye mbashimiye, njye wabagejejeho iki cyegeranyo ni Iridefonse Habimana, ndabashimiye.